Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Israel Mbonyi yongerewe mu bahanzi bazaririmba mu gitaramo cya Ewangelia Easter Celebration. Ni uyu muhanzi rero ukomeje kwamamara ndetse no kwandika amateka mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Umuhanzi Israel Mbonyi umenyerewe mu Rwanda mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana yashyizwe ku rutonde rw'abahanzi bazaririmba mu gitaramo cyo kwizihiza Pasika cyiswe Ewangelia Easter Celebration. Ni igitaramo kizaba tariki ya 31 Werurwe 2024, kikazabera i Kigali mu nyubako ya BK Arena guhera saa 10 z'amanywa. Cyateguwe n'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda, The Bible Society of Rwanda, hamwe n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye mu rwego rwo gufasha abantu kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika no gusoza gahunda ya Shyigikira Bibiliya. Israel Mbonyi ufite abafana benshi muri iyi minsi nawe yemeje ko azitabira iki gitaramo. Ni igitaramo kizaririmbamo abandi bahanzi batandukanye n'amakorali atandukanye arimo Christus Regnant yo muri Kiliziya Katolike, Shalom Choir yo muri ADEPR Nyarugenge, Jehovah Jireh ndetse na Alan Ministry, ndetse hazaza n'abahanzi musanzwe muzi baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana aribo James ndetse na Daniela. Amatike yo kwinjira muri icyo gitaramo ari ku biciro bitandukanye, harimo agurishwa 5000, 5000, 10,000, 20,000 ndetse n'35,000, akaba agurishirizwa ku rubuga rwa www ticket rwa. Ewangelia ni ijambo ry'Igiheburayo risobanura gospel cyangwa se ubutumwa bwiza. Umuryango wa Bibiliya mu Rwanda uvuga ko hashize igihe utangije ubukangurambaga bwo gushyigikira Bibiliya nyuma y'uko bigaragaye ko zabaye nkeya ku isoko ndetse n'ikiguzi cyazo kigatumbagira. Nikodemu Nzahoyankuye, umwe mu bagize itsinda ririmo gutegura iki gitaramo, yabwiye Kigali Today ko ari ubwa mbere iki gitaramo nk'iki giteguwe, agashishikariza abantu kuzacyitabira kuko azaba ari umwanya mwiza wo gutaramana n'amatsinda n'abahanzi bakomeye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Amafaranga rero azava muri iki gitaramo bavuze yuko azifashishwa mu gushyigikira Bibiliya nk'igitabo abakirisitu benshi bifashisha. Umunsi mukuru wa Pasika ni umwe mu yizihizwa cyane abakirisitu, aho baba bibuka izuka rya Yesu. Mwakoze kudukurikirana rero, mwari kumwe nanjye Bikora Imana Noel. Ciao ciao.